Noneho bya bindi byo bano bakire bitwazaga, wamusanga ku mugore wawe, kuko n'ubundi aba arusenye, ukamwica. Nicyo ndi kugira ngo mbikubwire, ukamukubita nk'agashoka kugira ngo n'abandi barebere, kuko bano bakire mu isandere wenda ngaha twe turi abashomeri, yabona nk'umugore wawe wenda umusiga utuvuta ari kuyaga, agatangira gushaka ibiceri ngo anashaka kumusohoza. Kandi abagore bino niyo unagezaga no ku mugongo wamushukishije ibiceri, ahitaga yemera. Ibyo abakire bari kwitwaza bakadusohoreza abagore, ariko cyane cyane uriya muhungu we niyo nzima w'isande yarayirembeje. We yarayirembeje. Ni ukutuvugana nk'abanyamakuru. Wamufatira mu nzu mu wawe agashoka k'umugongo, ndaje arongera nawe kwinyagambura. Uzi kugira ngo ube wubatse urugo rwawe nguru, niba utaje uvuye kwinywera agacupa, usanga ikindi kigabo nacyo kiri muri hanyu camurembeje, urukumva none iyo kamere nawe ibaza ari wewe mu nzu mu wawe. Ku gitanda. Wenda yakoresha ubwenge akajiyo za Gisenyi tutazi, ariko ndimusange mu wawe umukubise kano kaha kano kano aha uko biri, ndago yaje arongera kunyagambura. Abagore bacu twaba turabasoza ku mahoro. Naho niyo nzima araturembeje abagore bacu, ari kubajyana akabajya akabajyana mu mazu gacu, tutwigiriye ngo mu kabari, ngo kwa kundi urangije akazi nimugoroba ugasanga yagize ute, ari ku murongoro. Nese ari wo ngamwe abanyamakuru ko mutatuvugana uriya muntu ngo bamuvane mu murenge ku mwana? Twebwe bihanago byadushimishije, baba baramukubise amabya bakayamena kugira atazongera gushyuka. Iri gucicikana, abagore mu bipangu bananiranye, ntacyo babuze. Niba babuze boro, niba abagabo baba basigaye barakora akazi ntibabikore neza, aha niyo makuru mashyashya ahari, umugore warayisi. Ubwo mugabo bitaga niyo nzima, abagore mu ikaritiye arabazengereje cyane, mbega arabazengereje buriya, mbega ari gutuma abagabo bataryama. Ari gutuma abagabo bataryama, mbega niwe wazengereje ino sandere ku bagore. Yaba buriya ni uko banamukubise ngewe yitwaje amafaranga, buriya banamutamuye ngewe. Ni ukuja kunyara ugasanga umugore wawe ari kumutereta, wagira ugiye mu kazi, wagara ugasanga umugore wawe ari kumutereta, urukumva buri muntu witwa niyo nzima rwose mu isandere aratuzengereje kabisa. Kumva barinze bamutamura, bamukubita, yaramusanze mu nzu ku buriri mu gipangu c'abandi hara kwa Royizi. Uri kumva urugo rwo kwa Royizi yarusenye, yarusenye, ukumva ndago yakoze byiza. Ariko se koko bamufatiye ku mugore? Bamufatiye n'uwo mugore yaragiye da. Byagenze ute ubundi kugira ngo bamufate? Bo ni ukuvuga ngo we yagiyeyo asanga umugabo atariyo, kumva rero buriya niba bari bamenyeranye bahita baja mu buriri nyine, nawe uri kubyumva, afataho nyir'urugaje ntiyabyishimira, niko kujya yiramihina. Kumva buriya ni ukuvuga ngo hano muri sandere twese turamuteze, ni uko umuntu atavuga buri mago gose go yakoreye ibibi, naho buriya no kumutwika twagombye no kumutwika, ko nukuja kwihagarika ugasanga umugore wawe ari kumusoza yitwaje amafaranga. Ngo hari naho bigeze kumuca 2,600,000. Hari n'uwo yaguriye moto buriya w'umunyakova amusanze ku mugore we, babikora muri siyansiye, ariko uri kumva nyine niyo nzima, mbega hano araturembeje, muri iyi sandere araturembeje. Ariko se ni iki gituma yifuza abagore b'abandi? Ni ibiceri. Hari n'uwo yarongoye nyine, hari uwamuramu we nawe abura uko abigenza abishyira mu gisenge, ariko ni ukuvuga ngo niyo nzima rwose, amakuru niyo nzima hano mu isandere go aratuzambije. Ni ukuja kunywa ugasanga umugore ari kumutereta. Waje kwihagarika ugasanga amereye nabi. Kumva mbega niyo nzima we yabaye niyo nzima kabisa. Ariko banza hari ashoboye kubarusha. Nawe ngo iriya boro ngo ikubise ngo abagore bararukaga da. Niyo mpamvu, ariko uri kumva nawe ndago yajya umuntu umugore yitwaje ngo ni uko ngo abasohozaga neza. Ngo afite ngo idagara, mbega niyo nzima we, buriya amakuru ga niyo nzima go mbega ndari meza. Mubona ubuyobozi bwagakwiye gukora iki? Bo niyo nzima ubuyobozi bwo twagombye kumukora, bitewe n'uko nyine uri kubona ko rura rusenye, bagombye kujya bamufatira mu rugo agahita kwa uwo mugore akamugendana, ukumva aba yamushimye, ko ingo nyinshi arazisenye. Hari n'umuntu we yasoreje umugore we, yari agiye kumuhitana, yari agiye kumwica, nuko habaye ubuyobozi. Ariko ngo n'ubu yarisimbutse mu ijoro rya sefura. Buriya oya, aryamye mu rugo buno. Unaharyamye mu rugo niyo nzima, ndago yapfa kuva mu rugo, ariko tugize amahirwe bakamuvuna ngugu umugongo, abagore bacu twagira umutekano. Ngaho bamufatiye bakamuvuna kano kagongo kaha, niyo batomwica, ukumva abagore bacu twatora basohoza neza. Naho kuri niyo nzima ho ni ikindi kindi ugomba kuja muratuvuganira. Noneho bya bindi byo bano bakire bitwazaga, wamusanga ku mugore wawe, kuko n'ubundi aba arusenye, ukamwica. Nico ndi kugira ngo mbikubwire, ukamukubita nk'agashoka kugira ngo n'abandi barebereho, kuko bano bakire mu isandere wenda ngaha twe turi abashomeri, yabona nk'umugore wawe wenda umusiga gutuvuta ari kuyaga, agatangira gushaka ibiceri ngo anashaka kumusohoza. Kandi abagore bino niyo bunagezaga no ku mugongo, wamushukishije ibiceri ahitaga yemera. Twari tubwira ngo tuvuganire iby'abakire bari kwitwaza bakadusoreza abagore, ariko cyane cyane uriya muhungu we niyo nzima w'isande yarayirembeje. We yarayirembeje, ni ukutuvugana nk'abanyamakuru. Wamufatira mu nzu mu wawe agashoka k'umugongo, ndaje arongera nawe kuyinyagambura. Ariko ko nuba mwarahiriye kwihanira kandi hari amategeko? Impamvu kwihanira, uzi kugira ngo ube wubatse urugo rwawe nguru, niba utaje uvuye kwinywera agacupa, usanga ikindi kigabo nacyo kiri muri hanyu camurembeje, urukumva none iyo kamere nawe ibaza ari weho. Ibyo birakabije, ariko n'abagore banyu ngo basigaye, n'abagore banyu bari kubagaya mu byabo. Oya, abagore bacu ndakutugayo. Wenda n'abagore nizo ngeso ziba zinabarimo, ariko none ntabwo washigikira ngo undi mugabo aza gusoreza umugore nawe ngo ubyemere. Mu nzu mu wawe. Ku gitanda. Wenda yakoresha ubwenge akajiyo za Gisenyi tutazi, ariko ndimusange mu wawe. Ni ukuja muratuvuganira rero, usanze ari gukurira umugore uranga uriya muhungu, dufite agahinda bitewe n'uko dore iki gipangu ce kwa Rozi ni kiriya. Wibaze kuba uri umusaza ugasanga umugore wawe aragiye mwari mwibaniye neza, nako ni agahinda. None iyo nzima araturembeje pe, iyi sandara araturembeje. Umuntu witwa niyo nzima mbega yabaye niyo nzima. Ndamushikiwe, ndamuturanyi we, nuguhera ruhande. Ni ukutuvuganira, ugafata igabo kiri kuronga umugore wawe ishoka yana, umukubise kano kano aha, uko biri ndago yaje arongera kunyagambura. Abagore bacu twaba turabasoza ku mahoro. Murakoze cyane kabisa. Kandi kubashimira kuba mwanaje kutuganiriza. Yihereza agacupa, niba ari niba nayo yihereza agacupa. Naho niyo nzima araturembeje, abagore bacu ari kubajyana akabajya akabajyana mu mazu gacu, tutwigiriye ngo mu kabari, ngo kwa kundi urangije akazi nimugoroba, ugasanga yagize ute ari kumurongora. Nese ari wo ngamwe abanyamakuru ko mutatuvugana uriya muntu ngo bamuvane mu murenge? Ariko ngo ejo bundi nawe bamuhanye. Ku mwana twebwe byantabwo byadushimishije, baba baramukubise amabya bakayamena kuko atazongera gushyukwa. Baba baramukubise amabya bakayamena kuko atazongera gushyukwa. Nicyo kibazo dufite kabisa, mugomba kutuvugana nk'abanyamakuru. Najya tuganire ngo hari n'abagore ariko bagaye abagabo babo mu buriri. Abagore nyine ni bya biceza bari kuboshesha, si waba ukorera nk'2000, undi afite miliyoni ayo ugendera ku mufuka, ndiyabara umugore we yanamurongora da. Agendana inoti, ni umukiriya ayinga ibitunguru bakamukubita nka miliyoni 20. Nk'umugore wanje rero yajya gukora nk'umusore, yajya kumukorera agahita amutereta, ese uri kumva bizashoboka? Tuzanamutema da, tuzanamutema. Niyo nzima baramukubise noneho, ariko ntabwo twamenye niba yari gusambana. We avuga ko yari agiye kwishyuza, ariko ba nyir'ubwite bavuga ko yari gusambanya umugore we. Ubundi se hakabe ko ari gusambanaho bakamukubise bakwihaniye? Oya, iryo tegeko mu Rwanda ndarihari, ndarihari. Ngo baramukubise. Cyane, murebe ku rubuga, uramubona ku rubuga. Ngo baramukubise pe. Cyane. Ubwo nkamwe mwamubonye ameze ate? Ni indembe, ni indembe, baramukubise cyane, nawe ubirebe ku rubuga uramubona. Ngo bamwaka n'amafaranga agiye. Ngo bamwaka n'amafaranga. Uwo muhungu si ibyo byo twabimenye, twari turi hamwe nabo. Reka tuganire n'umuvandimwe, ngo baramukubise. Sha nyine ubwo nyine tuntu uretse ko abasaza bikubwiye nyine baramukubise. Hari n'abatubwira ngo ntabwo bamupfubije, baramukubise mpaka Nyine birumvikana, ariko nyine ntabwo byari bikwiye, kuko buriya nabo bakoze icyaha, nubwo umuntu bamufatiye mu cyuho ari mukora icyaha, ntabwo bakaba yamukubita. Icyaha bamufatemo se ni ikihe? Nyine ngewe uko ndi kubyumva ntabwo wabyemera, si wahakana, kuko nta hantu hari igipangu. Ibyabereye mu gipangu rero ntabwo wabimenya. Gusa ntabwo twabibonye gutyo nyine nk'abaturage, tubona ari ibintu biri aho ngaho gutyo gusa. Ariko nyine ukurikiranye amakuru, kubitwa bwo yarakubiswe kandi ararembye, kandi ibintu bigaragara. Ubwo rero icyo bamujije ngo yasanga bamusanze hehe? Ku mugore w'undi mugabo nyine aho ngaho muri icyo gipangu, ari gusambanya uwo mugore. Ariko ntabwo tubizi n'uwo mugore ari kubyemera cyangwa se atari kubyemera, ntabwo wamenya ngo bimeze gute. Ijoro rya Saint Valentin ngo ryabaye Saint Valentin kuri Niyonzima. Oya nyine, kuba afite amafaranga baba bagomba kubikora. None se byagenda gute? Ku bantu bafite ayabo bagomba kuburyoshya nyine, si ibyabo se? Ariko iyo byarenze bikaba icyaha nyine, amategeko agomba gukurikizwa, siko bimeze se? Ariko ngo bamuciye n'amafaranga nyuma yo kumukubita. Sha ibyo ntawabimenya, baramuciye bataramuciye ntawamenya ko bayamuciye. Ariko se koko murasaba iki ubuyobozi, bukora iki kuri iki kibazo cy'uburaya burimo hano? Mbo ikibazo rero ntabwo nakubwira ngo ubuyobozi bukora iki, ko buri wese afite ibyo agamije mu mutwe we n'intumbero ye afite. Iyo umuntu amaze kugira amafaranga rero, aba yumva nta bindi yakora ari ukwishima, kandi nabyo bijyana no kwishima. Ubwo rero ntaho mbona biba biharereye. Nta bindi bibazo birimo hano se mwadutuma? Hmm? Nta bindi mwadutuma inaha? Mu byo twabatuma nyine ni ukudukora ubuvugizi, urumva urubyiruko nk'ahangaha rufite imishinga rwize, bakadufasha tukapurika ibintu twize, dufite imyuga twize, natwe tukabona imirimo, tukava mu bushomeri. Hari n'abatubwira ariko ngo hari n'abagabo bagize ubucuruzi abagore babo. Marani njyewe nanjye mbyumva gutyo, ariko simbizi, sinabihagarara kuko nako nta muntu nabonye se atanditse umugore mu isoko, ntabibwirwa n'iki? Musiga mu rugo, ubundi bagahamagara umugabo bakamufata nk'uko. Nyine ibyo ni ibintu byeze mu gihugu hose, ntabwo ari hano gusa, ni ibintu byeze. Byeze ibiki? Ibyo nyine byo kuvuga ngo uratega umugore wawe, umufatire umuce amafaranga, ibyo ni ibintu byeze, nawe urabizi. Ubundi se bigenda ute babikora utababikora? Ababikora se, ababikora baba bakeneye amafaranga. Umugore Umuze ngo bigenda ute? Yumvikana n'umugore we ku bintu bazarya ayo mafaranga, akumvikana ati: "Umugabo tuzamufatisha mu buryo je nzamuresha, naze umuce amafaranga, umufatire mu cuho." Ubwo baba babyumvikanyeho rero. Bamufata bambaye ubusa se cyane? Mbese ubwo umugore ntamwemera? Dalila ntiyafashe Samusoni muri urwo rwego akamuha Abafilisitiya? Na Dalila niko byagenze kuri Samusoni. Ariko ngo ibitugu by'umupfapfa bikubitwa inkoni. None ngamukurikira n'ubundi biranditswe ngo ahero nkamurehesha akarimi ke k'uburyarya, amukurikira nk'ikimasa kigiye kubagwa. Ahera ko amukurikira nk'ikimasa kigiye Hano kubagwa. turi ni kurya Bizige. Ubu nabyutse mu gitondo ngiye hariya hepfo, numve ngo uwo Niyonzima ngo bamufatiye ngo mu nzu, ngo kwa mama Divine, ariho kwa Royize. Noneho rero bigeze aho ngo yararimo, abandi tewe bamukubise bamugira inoge, nuko ngo yarari mu nzu ngo ari kuganira nawe. Ubwo rero niba bari kurarana, ndaho mbizi, sinahamya ibyo ndahagazeho, ibyo ndabonye ndaho nabihamya, ndabizi. Bavugaga ngo iki, ko bari mu biki se ubundi? Bavuze ngo yari ari mu nzu, ngo bicaye bari kuganira, ngo noneho umwana ngo ajya guhamagara se, nuko ise rero ngo aje, ngo ahita bamufata baramukubita, nuko niko ko nazumvishe. Ariko ngo bamuciye n'amafaranga yo gusambanya umugore utari uwe. Nje narumvishe ngo bamuciye ngo nibari miliyoni, ngo nibari miliyoni 12 n'ibiri. Ngo ni 5, nuko noneho ngo yanga kuzitanga. None siko nariko biteye, ko ariko bimeze muri kino gihe tugezemo, ko ari cyo gihe tugezemo, ko ubusambanyi bugwiriye. Urakaze. Urakaze. Abantu ariko ngo bwagize agafaranga n'ubundi ku mugore ati. Buno nta niko biteye, ntawamenya uko bimeze muri kino gihe. Ni urucuruzo kw'abo bagore b'abakire bashaka miliyoni. Babikora ute? None se ngo bari kumuca izo miliyoni 12, izo miliyoni 12 ni umurima gwe yaraguze? Ntabwo ibyishimo yari yabibonye. Ndabyo ni rwo rucuruzo rwa mugore wa Royiza, hari undi mugabo yabikoreye. Basanzwe babikora? Babigenza utera ubwo basanzwe babikora? Hari undi wari wampaye 2 miliyoni, none uwo wundi we ngo bari kumuca 12.